umuhanzi Nemeye Platini wahoze mu itsinda rya Dream Boys mwagiye mumenya mu ndirimbo zigiye zitandukanye harimo Shumureta, Icupa ndetse n'izindi zigiye zitandukanye. Uyu muhanzi nyuma yo gutangira umuziki ku giti cye ubona ko umuziki mu by'ukuri wamuhiriye. Kuri ku itariki 30 Mata rero 2024 nibwo uyu muhanzi Nemeye Platini yegereye abagore ba Jay Polly ndetse abashyikiriza amafaranga amaze iminsi akusanya bitanze mu gitaramo cyabaye ku itariki 30 Werurwe 2024. Igitaramo kikaba cyarabereye muri Camp Kigali, benshi bari bitabiriye iki gitaramo bakaba bayitanze amafaranga menshi cyane bayakusanyiriza abagore ba Jay Polly ndetse n'abana yasize ku isi. Uyu muhanzi Jay Polly witabye Imana hashize igihe kinini cyane. Uyu muhanzi yitabye Imana dore ko yari afite abakunzi benshi cyane hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Yari umuhanzi mwiza cyane mu njyana ya hip hop, yarahagaze neza cyane. Uyu muhanzi rero Nemeye Platini akaba yarashyikirije aba bagore ba Jay Polly amafaranga agera kuri miliyoni 13 n'igice ku mafaranga yari yitanzwe rero muri gitaramo cya Nemeye Platini. Akaba yari amafaranga asaga miliyoni 16 zose gusa amafaranga amajije gukusanywa akaba asaga miliyoni 13 n'igice z'amanyarwanda. Uyu muhanzi rero Nemeye Platini mukanya ndaje mbabwira byinshi byerekeranye no gutanga aya mafaranga. Iyi ni K25 mamukurikiranye, nimba utari wakanda subscribe nyamuneka kanda subscribe kuri channel yacu K25 kugira ngo ujibashe kubona n'andi makuru agiye atandukanye guha ikaze makuru y'imyidagaduro tugenda tubugezaho buri munsi. Mamuri kumwe nanjye Wispazo, makuru agiye atandukanye y'imyidagaduro. Uyu munsi wa none tubafitiye amakuru menshi cyane. Icyo ngusaba nimba utari wakanda subscribe, inkunga ikomeye cyane ushobora kuduha ni ugukanda subscribe kugira ngo ujibashe kubona n'andi makuru menshi tugenda tubategurira. Guha ikaze wowe aho uherereye hose haba hano mu Rwanda ndetse no hanze y'igihugu, mwebwe mudukurikirana mwibere muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri Aziya ndetse n'ahandi hagiye hatandukanye ku isi. Ndabishimiye cyane kuri munsi wa none. Njyewe nitwa Wispazo, amakuru yacu rero mbaye ikaze cyane mwebwe mudukurikiranye, abameze neza n'abatameze neza. Gusa niba utameze neza turagusengera cyane kabisa, kandi Imana ikomeze ikurinde, ikomeze iguhereze imbaraga zo kugira icyo ukora kandi ukomeze kugubwa neza. Uyu munsi amakuru arimo aragenda avugwa nuko umuhanzi Nemeye Platini ku itariki 30 Mata 2024 nibwo Platini yegereye abagore ba Jay Polly abashyikiriza amafaranga asaga miliyoni 13 n'igice azishyikiriza aba bagore ba Jay Polly, dore ko aya mafaranga bayakusanyije ku itariki 30 Werurwe 2024 mu gitaramo cyabaye cy'amateka cy'uyu muhanzi witwa Nemeye Platini yari yateguye hariya kuri Camp Kigali. Muri miliyoni 13 z'amafaranga y'u Rwanda zemerewe abagore ba Jay Polly ndetse n'abana be, ayamaze gukusanywa akaba angana na miliyoni 13 n'igice z'amafaranga y'u Rwanda. Aba bagore bishimiye iki gikorwa cya Nemeye Platini n'abakunzi b'umugabo we bose nyine bakusanyije aya mafaranga. Mbabazi rero Sharifa wabyaranye n'uyu muhanzi cyangwa se n'uyu muraperi witwa Jay Polly, akaba rero ari abucura bwe yavuze ko atari ibintu byari byoroshye cyane kandi ntago babiteganyaga ko babatekerezaho, kuko iki gitekerezo nyine mu by'ukuri cyari cyiza. Ati si ibintu twigeze dutekereza ko byaba. Imana ishimwe ko yashoboje Platini gukora igikorwa nka kiriya, kandi turashimira buri umwe wagize icyo gitekerezo ndetse agatanga n'inkunga abikuye ku mutima. Ni amagambo uyu mugore wa Jay Polly yatangaje ndetse na Nilele Nilele Afisa nawe n'umugabo wa Jay Polly wamenyekanye nka Fifi. Uyu nawe washimiye buri umwe wagize igitekerezo cyo gutanga iyi nkunga ndetse no gufasha abana ba Jay Polly. Mu mafaranga bashyikirijwe harimo miliyoni imwe yatanzwe na Platini ndetse na miliyoni 3 zatanzwe na Eric Rutayisire n'abandi benshi bagiye bitanga, ndetse na miliyoni 2 zatanzwe na Coach Gael, miliyoni 2 zindi zatanzwe
zatanzwe na Ishimwe Clement wa Kina Music ndetse n'abahanzi bagiye batandukanye n'umusobanuzi ukomeye cyane hano mu Rwanda usobanura filimi zigiye zitandukanye yitwa Loki kabisa Loki Entertainment muri rusange nayo ikaba yaritanze miliyoni imwe y'amanyarwanda. Undi The Choice Life bamaze gutanga ibihumbi 500 muri miliyoni imwe bari bemereye gutanga. Ni benshi rero bagiye bitanga amafaranga menshi agiye atandukanye, benshi bagiye bayakusanya. Uyu muhanzi rero witwa Nemi Platini akaba yarakusanyije amafaranga yose hamwe akaba asaga miliyoni zisaga 13 n'igice zimajije gutangwa. Ndaje mu kanya mbabwira n'andi makuru tubafitiye kuri uyu munsi wa none. Kanda subscribe nyamurika, kanda subscribe kuri channel yacu K25 kabisa ubashe gushyikira igitangaza makuru cyacu kabisa kigenda kibagezaho amakuru menshi cyane muri kumwe nange with puzzle buri munsi. Mu kanya gato ndaje mbabwira n'andi makuru tubafitiye nabateguriye kuri uyu munsi wa none. Umuhazi Ahi Wiz ubona ko ari umuhazi mwiza cyane hano mu Rwanda, yamaze gutangaza indirimbo nshyashya agiye gushyira hanze, imwe mu ndirimbo nziza cyane. Avuga ko agiye gusubiza umusore bakundanye ndetse kuri munsi wa none ushaka ko basubirana. Abenshi rero bahise batekereza ko ari Iduno Kizigenza, dore ko bamaze imyaka myinshi cyane cyane mu mwaka wa 2022 yayimwiri mu mwaka wa 2022 mu mpera zawe. Uyu muhanzi Ahi Wiz na Iduno Kizigenza bari kuvugwa cyane mu itangazamakuru, ndetse urukundo rwabo ni rumwe mu rukundo rwabayeho igihe kinini cyane, ndetse baciye muri byinshi gusa nyuma baza gutandukana bitewe n'impamvu zigiye zitandukanye. Umuhanzi rero Ahi Wiz ku bakunzi be bamukurikirana kuri Instagram, dore ko hari byinshi bagendaga baganira, ndetse baganira no kuri iyo ndirimbo nshyashya agiye gusohora isubiza uwo muhanzi wifuza ko basubirana, umukunzi nyine we wa kera, ndetse yirengagije ko yamubabaje ngo arifuza ko basubirana. Benshi rero bahise batekereza ko ari Iduno Kizigenza. Uyu munsi wa none ni byinshi cyane tubafitiye mu makuru agiye atandukanye. Ndaje mu kanya mbabwira n'andi makuru bafitiye uyu munsi. Ni K25 mamugenda mukurikirana buri munsi gatanu kuri gatanu, buri munsi ugiye tukurikirana n'ukajye ucikwa n'andi makuru. Nkuko nayimbabwiye mu kanya ngarutse babwira ku makuru y'umuhanzi witwa Israel Mbonyi wabagizwe ambasaderi wa Infinix Note 40 Seals hawa hano mu Rwanda. Uyu munsi uyu muhanzi kabisa yasekewe n'amahirwe, ndetse yasinye n'akayabo k'amafaranga menshi. Israel Mbonyi yagizwe nyine ambasaderi wa Infinix Note 40 Seals, telefone zifite umwihariko wo kubika umuriro, ndetse by'umwihariko ikaba ifite ifoto nziza cyane, ndetse no gufata video ndetse n'amajwi agiye atandukanye. By'umwihariko nk'uko uyu muhanzi yakomeje abitangariza mu binyamakuru bigiye bitandukanye, yavuze ko iyi telefone ari imwe mu telefone nziza cyane kandi udashobora gucikwa. Ndetse uyu muhanzi yakomeje avuga ko nk'umuhanzi w'umunyarwanda yishimira kuba yabaye ambasaderi wa telefone yiswe Infinix 40 series. Ni telefone rero ubona ko ari nziza cyane. Iyi telefone ikaba ihagaze agaciro k'ibihumbi 380 by'amanyarwanda. Numva ko ari telefone nyine ifite umwihariko ukomeye cyane. Rero Israel Mbonyi nayo makuru twa tumufiteho kuri uyu munsi wa none. Nkwibutsa gukanda na subscribe kuri channel yacu K25 news update kabisa, mujye mubasha kubona makuru ku gihe amakuru abari magenda a trending hirya no hino mu bitangazamakuru habibye hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Reka ngushimire cyane kuba wabanye nanjye, ukomeze ugire ibihe byiza, ubane n'Imana. Wowe maje gukanda subscribe kandi ugakanda like ugashiranga n'ibikorwa byacu, turagushimiye cyane. Mukomeze mugire ibihe byiza, mubane n'Imana.